Boss Kabutura. Stay in touch. Yes, uyu munsi rero kuri Boss Kabutura, kandi mu gice cyacu n'ubundi twahariye ubuzima, n'ubundi twiyambaje umusore wanyu Mucoma, araje atubwire ku bijyanye na kanseri yo mu bugabo cyangwa se iyo bita prostate. Iyi ngiyi rero yari arimo agira inama b'igitsina gabo kujya nyamuneka mukora uko mushoboye mukirinda kuba mwakwataka n'iyi ndwara. Mu butumwa rero bujya kuba burebure yatambukije, Boss Kabutura igiye no kubagezaho, muraza kumva uburyo mwakoresha kugira ngo mwirinde kanseri ya prostate cyangwa se kanseri yataka ibice by'igitsina gabo. Stay in touch, stay in touch, amakuru yo arakisukiranya. So brothers, ku bantu bamaze gukura, iyi ni message cyangwa se ubu n'ubushakashatsi abadogiteri b'abahanga bamaze kugaragaza. Ni ukuvuga ngo umugabo.